Umunsi dufite etape ndende muri Tour du Rwanda ndetse inagoye abakinnyi bacu bari tayari turacyafite amahirwe anganya n'ay'abandi yo gutsinda etape uyu munsi rero turakoresha ko dushoboye kugira ngo turebe ko twatsinda etape y'i Musanze kuko ni ahantu tumenyereye ni ahantu twitoreza kutayitsinda byabara amahirwe make kuko abasore bari motive ndetse muri make ubushake ni bwinshi bwo gutsinda etape y'uyu munsi Ayo mahirwe ni menshi murahamenyereye ariko tactically mwateguye gute kuza kuyikinira etape twateguye kuguma muri peloton kugera byibuze tugeze mu misozi ya nyuma navuga nk'e misozi ya Buranga kuko uko Tour du Rwanda iteye meze ntago izi ekipe zaturutse iburayi za professionnel ntago zikwemerera gukora échappée ndende kuko yukoze échappée ndende urananirwa niyo mpamvu rero turi buteganye ko twatsinda kuri muri échappée ariko byibuze itangiriye ahantu hafi kuko uramutse ikoze hakiri kare ushobora guta ibihe n'ubundi kuri classement général kuko ubungubu dufite intego ebyiri intego ya mbere niyo kugira ngo tureke ko twagoma kuri classement général iyindi niyo kubona ko twatsinda étape kuko uramutse ukoze rero ukagenda mbere ugira mu muhadukanirirwa bagufata ukaba wasigara cyo gihe utakaje classement général ndetse utakaje na étape ariko yukoze attaque hai mu birometero bya nyuma uguma n'imbaraga zawe ndetse ukagushaka kujya n'amahirwe yuko watsinda iyo étape haba hari cyo wenda nubwo ari amakipe abiri atandukanye imwe akaba ari ikipe isanzwe ndakaba ari igihugu mwaba mwavuganye na Masters abanya Eritrea basanzwemo barabandurunye hasigayemo abanyarwanda batatu iyo mikoranire irashoboka kuri uyu munsi mikoranire hagati ama ekipe muri Tour du Rwanda ntabwo ishoboka kuko nubu birabujijwe ekipe yose ikina ku giti cyayo ntago rero bavuga ko giye kwivanga n'indi ekipe ngo mube ekipe ebyiri Je ngibyo nikosa nta nubwo ari byiza kuko ushobora kwishaka kwivanga mu gakina muri abakinnyi benshi muri Tour du Rwanda wagera muri zindi turu zo hanze kwa menye uko n'abakinnyi benshi ugasanga birakugoye icyiza rero nuko buri kipe ikora ku giti cyayo ikagaragaza ubyishoboye nibyo byiza kandi nange nk'umutoza kipe y'igurugu nibyo mpitamo kuko nibyo binyavantage Coach urebye stage imiterere yazo twavuga ko ingiyi iri muza abanyarwanda twabaha amahirwe yo kwitwara neza Stage zose za Tour du Rwanda usibye zingize ebyiri turangije ni stage zikomeye stage yari yose rero ko zose zirazamuka kandi abakinnyi twaturangije kugira ngo baze kwitabira Tour du Rwanda bose ni abazamutsi bose ni abagrimpe bivuga ngo rero buri stage yose twavuga yuko buri stage badufitemo amahirwe nubwo tugira ibyago nyine tukagira abaturusha muri finish ariko stage zose abakinnyi bacu bafitemo amahirwe Thank you.